twongeye kubasuhuza inshuti ba televiziyo Prayer and Face TV, abadukurikira aho muri hose ku isi yose, muri East Africa, muri Africa muri rusange turabashuhuje. Uyu munsi rero tuzbazaniye umutumirwa wacu, ni Prophète Eric. Mwaramukunze cyane, abadukurikira mwansabye ko tumugarura. Ni umugabo ufite amavuta, ni umuprofete abantu bakunze cyane, Imana ikoresheje iby'ubutwari. Uyu munsi rero kwa Prophète, uyu munsi abatumirwa baragushaka, abadukurikira barakudusabye, yego, bakunze ijambo rikurimo, yego, bakunze ubuhanuzi bwawe, yego. uyu munsi barashaka kumva ijambo wabageneye, ijambo bafitiye. Ariko mbere yuko dukomeza, nagira ngo ubanze dutangire n'isengesho. Turagushimiye Uwiteka Mana yacu, tugushimiye imirimo n'ibitangaza ukora, tugushimiye uyu munsi mwiza w'icyumweru wadushyiriyeho, kuko nisezerano wahaye Abisiraheli bava mu gihugu cya Egiputa. Urababwira ngo mujye mwirubuka guterana ku isabato, no ku munsi wa mbere w'isabato mujye mukora amateraniro yera. Tugushimiye yuko twavuye mu materaniro ukabaduha imbaraga zo kugaruka ahangaha kuri Prayer and Face TV. Nyemerera Yesu Kristo wa Nazareti, nta kwizera nta gusenga, byose birafatanyiriza hamwe kugira bituzanire ibyiza. Reka rero umuntu wese wumvishe ugiye kumvira ijambo, reka agire kwizera kandi ashira amavi hasi, asenge, ahamagara izina ryawe kugira ngo ribashe kugera aho rimukurana, aho rimugeze iri jambo. Nyemerera uyu munsi umunsi mwiza w'umugisha. Muri ibyo yaravuze ngo umunsi mwiza nibuka nuwo nakwemereyeho. Natwe uyu munsi twibuka n'uyu nguyu watwemereyeho ko tugandagira imbere y'ubwoko bwawe, abari Buraya, abari muri Afrika, abari ahangaha mu Rwanda. Turakwenyuze kugira ngo buri muntu wese ukurikira ijambo ryawe ribashe kujya aho rimukurana, aho rimugeza. Tugushimiye imirimo n'ibitangazo dukoreye. Cyubahiro reka kibi cyawe mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, urakoze, amen. Nkuko rero nakomeje nkubwira ko abadukurikirana ku isi yose badusabye ko tukugarura, ariko cyane cyane bakeneye kumenya ku myitwarire y'abakozi b'Imana. Basabye rero ko nkubaza iri jambo, yego, ngo ese koko abagabura b'ijambo ry'Imana baba bakwiye kwitwara gute mu gihe nk'iki? Prophète, dusobanurire. Abagabura b'ijambo ry'Imana uko bakwiye kwitwara mu gihe gisa nk'iki, turashingira ku byanditswe byera intumwa Paulo yagiye yandika mu buryo butandukanye. Turabanza dusome mu gitabo cya Tito, aho Paulo yabwiraga Tito, Paulo ashinga Tito gutunganya iby'itorero ry'Ikerete. Reka dutangire dusoma gitabo cya mbere cya Tito, gice cya mbere umurongo wa 5. Haravuze ngo icyatumye ngusiga Ikerete ni ukugira ngo utunganye byasigaye bidatunganye, kandi ngo ushyire abakuru b'itorero mu midugudu yose nk'uko nakutegetse. Ibyo ni ukuvuga abagabo batariho umugayo, bafite umugore umwe, bafite abana bizera, kandi bataregwa ko ari inkubaganyi cyangwa ibigandi, kuko umwepiskopi akwiriye kutabaho umugayo nk'uko bikwiriye ibisonga by'Imana, kandi ntakwiriye kuba ikigenge cyangwa ikirara cyangwa umunywi w'inzoga cyangwa umunyarukoni cyangwa uwifuza indamu mbi, ahubwo abe ukunda gucumbikira abashyitsi, ukunda icyiza, udashayisha, ukiranuka, wera, wirinda, kandi ukomeza ijambo ryo kwizera nk'uko yaryigishijwe, kugira ngo abone uko ahuguza abantu inyigisho nzima no gutsinda abamugisha impaka. Amen. Haleluya. Amen. Abadukurikirana rero mwabyumvise neza.
ahantu muhasome namwe muri Tito igice cya mbere umurongo 5. Aho hantu muzahishurirwa uko umukozi w'Imana agomba kwitwara, imyitwarire ye niho muzayisanga nk'uko umukozi w'Imana, nk'uko profeta atubwiye. Haleluya. Ariko hari akandi kabazo k'amatsiko. Utarajya ku kabazo k'amatsiko, reka mbanze nsindagireho gatoya. Yego. Uyu ni umwepiskopi, ni umugabura w'ijambo ry'Imana. Nkuko wambashe ngo mbese umugabura w'ijambo ry'Imana akwiye kuba yitwaye ate? Icya mbere ni ukuba atari kirara. Yego. Hari igihe uhura n'umuntu w'Imana witwa ko ari uw'Imana, ariko amagambo akubwiye ukagira ngo nayo abashumba. Amagambo akubwira ukajya wumva arayibirara. Akakubwira amagambo atagira hagukura naho akugeza. Icya kabiri ni ukuba ari umugabo wubatse. Ahangaha ni mu gihe pastor kuzamura no ku yandi matayitozi, kuba ari umugabo wubatse afite umugore umwe. Aha rero muri uyu muhamagaro tubonye abantu bafite abagore 3, tubonye abantu bafite abagore 5, tubonye abantu bafite abagore 10, kandi bakitwa yuko ari abakozi b'Imana. Hanyuma kuba afite umugore umwe, icya kabiri ari inyangamugayo, afite abana badakubagana, niko Bibiliya ivuze, batakubagana, abizera. Kuko Bibiliya avuga ngo mutoza abana banyu ingeso nziza za Kristo. Kuba ari abana bizera, itorero ryavuga ati dufite abaramyi beza, dufite abaririmbyi beza, batangiza ibintu by'itorero. Nibuke igihe intumwa y'Imana yangaga guhana abana bayo, Uwiteka yaravuze ngo Eli, ubwo wanze guhana abana bawe, bagiye mu bintu byo mu nzu y'Imana, ibyo bakoreshaga mu nzu y'Imana, batangira kubinyweramo inzoga, batangira kubikoreraho ibintu bibi, batangira kurya inyama z'abatambyi. Hanyuma Imana itumaho Tito, ngo Imana itumaho umugaragu w'Imana Eli, iramubwira ngo niba udahanya abana bawe nzaza guheka. Imana iki ishaka ku mukozi wayo ni ukuba ari inyangamugayo, yirinda, adashaka iby'indamu mbi. Umuntu akakubwira ngo kugira ngo nkubwire icyo Imana ivuze banza utange iki ngiki. Yesu yadutangiye amaraso y'igiciro menshi ku musaraba igorogota. Nta kindi kiguzi dusabwa gutanga, ikiguzi dusabwa gutanga ni cy'amaraso ya Yesu Kristo. Icyo dusabwa no kwizera, icyo dusabwa no gusenga. Kandi hari ugera imbere yawe akakubwira ngo je mfite amavuta, ngo ni umunyamavuta. Amavuta ari hano ku mavi, ari ugupfukama imbere y'Imana, ari umugupfukama imbere y'Imana ugasenga. Iyo wapfukamye amavuta y'Imana aza kuri wowe. Ndumva ntarondogoye cyane, ndumva umukozi w'Imana uko akwiye kuba yitwara, akwiye kuba ari inyangamugayo, umwizerwa. Umuntu wese umubonye akavuga ati ni umukozi w'Imana. Kandi kuba umukozi w'Imana ntabwo ari imbere. Uru rusengero rw'Imana ni twebwe. Niba turi urusengero rw'Imana, n'inyuma dukwiye kugaragara nk'abakozi b'Imana, nk'abagabura n'ijambo ry'Imana mu myambarire, tutambara ubusa, tutiyambika ubusa, ibintu bidushushanya umubiri wacu. Urasanga umuntu ahagaze imbere y'abantu yambaye uko yakavutse, ari nkaho yambaye ubusa, ukaba utamutandukanya n'uw'isi. Niba ari uw'Imana rero, niba yarahamagariwe gukorera Imana, no kwambara, kumureba gusa, ukwiye kumurebamo Imana, ukwiye kumubonamo Imana, amagambo avuga ukayabonamo Imana, yagera mu bantu b'Imana akagira uko yitwara, adakunda ibisindisha. Rero ntabwo ari izi nzoga gusa. Hari ugera aho bavuga mwene se agashyushya, agashyiramo inkuru, akashyiramo amagambo menshi. Uyu rero nawe akwiye kuba adakunda ayo magambo. Imana iguhe umugisha. Ari kuri musobanura, hari akantu numvise kantera amatsiko, kandi koko n'abadukurikiye numvise bakomantaho. Uri profete, kandi ngo hari ibintu bimaze iminsi igera no ku mbuga nkoranyambaga, nawe warabyumvise, ngo nta kujya kureba profete ngo udafite ituro. Kandi ituro ntabwo ari ugupfa gutura uko wiboneye, oya, rigira amafaranga basaba. Niba ari 30, niba ari 100, niba ari 200, icyo gihe ngo hari ikiguzi. Ibyo bintu koko nibyo, niba ari byo, hari ahantu byanditse muri Bibiliya. Apotre Gitwaza afite indirimbo ivuga ngo ntarindi turo mfite ryo kugutura mwami, nguhaye umutima wanjye, nguhaye umutima wanjye, nguje ngutegeke, nguzuzu urukundo nimba
imbaraga zo mu ijuru. Ituro rya mbere ukwiye kujyana ni umutima uboneye, umutima wejejwe utarimo icyaha. Iryo ni ryo turo. Abamarayika baza kwa Aburahamu ni mu bice 19 by'igitabo cy'Itangiriro. Bahageze nta turo bajyanye, ahubwo bo barisanzeyo. Ntabwo Aburahamu yigeze anabapfunyikira bahagurukayo. Bahagurutse, baragiye bavuga ijambo ry'Imana. Bamaze kuvuga ijambo ry'Imana bamubwira message Uwiteka abatumye. Twebwe turi aba message b'abantu, turi abatumwa b'Imana. Niba twaratumwe n'Imana kugira ngo uhure n'umuntu w'Imana, nta kindi kiguzi cya mbere. Ikiguzi cya mbere ni umutima. Niba ufite umutima uboneye, ahubwo se mbere yuko akwishyuza ko numva ari ibyishyuzwa, niba ugiye kwishyura mbere urumva utaba bataye icyerekezo. Bageze kwa Aburahamu ngo batangiye bamubwira message y'Imana, ngo ariko Aburahamu ababona bari kure. Hanyuma ngo akibabona ngo ategeka umugore we kubatekera. Umva icyo yakoze, yaratetse ajya no mu kimasa, mu nkazi akuraho ikimasa cyiza arabaga. Bamaze kurya bamubwira message y'Imana. Numva nta mafaranga yabahaye. Iyo uzanye ibintu byiteka, Bibiliya yavuze ngo adakunda indamu mbi. Haleluya. Niba warashyizeho igiciro cyo kubonana nawe, menya yuko ukunda indamu mbi. Ntabwo uri umukozi w'Imana, ahubwo uri uwikorera ku giti cyawe. Uzandika itangazo rivuga ngo jewe ndikorera ibyo nkora, cyakora si Kristo ubinkoresha, cyakora mbikoreshwa na kamere. Ndi uwa kamere. Wanze gupfa kuri kamere, ahubwo ya kamere yo gushaka iby'isi. Timoteyo yavuze ngo kuba adakunda iby'isi, adakunda iby'isi. Iby'isi twebwe biradushaka, ntabwo tubishaka. Ntabwo twebwe abo muri Kristo. Mbese niba leta yacu yaravuze ngo amatorero ajye muri RGB, ahantu higenga hadakorera inyungu, none ukaba waragiye muri RDB ahakorera inyungu, sora tanga umusoro. Icyo gihe ukwiye gutanga iki? Umusoro, kuko wagiye aho basora. Rero ayo ni amasengesho y'akajagari, ni amasengesho y'akavuyo. Mbese ntiwakurikiye Imana, ahubwo wakurikiye ibintu. Rero ukwiye kujya gushaka akazi, ugashaka akazi ukamera nk'umukozi wa leta n'ibindi, ariko ntabwo bikwiye. Icya mbere ukwiye kujyana imbere y'umukozi w'Imana ni umutima. Iyo ufite umutima utunganye, iyo ufite umutima ukiranutse, ni Imana igukorera ibyo ukwiye gukorerwa. Bavuye kwa Aburahamu abamarayika, bagiye kwa Loti, baganira na Loti, barara kwa Loti, baryama kwa Loti. Loti ngo yabacumbiye umutsima n'umugore we mu gitabo cy'Itangiriro ibice 19. N'umugore wa Loti ngo nawe arabatekera, baganira na Loti, bamubwira yuko Isodomu n'i Gomora hagiye kurimbura. Bibiliya ntitubwira ngo yabapfunyikiye amafaranga ya nayo, Bibiliya ntitubwira ngo yabahaye aya nayo. Bibiliya itubwira yuko ahubwo bo bajyanye message. Niba ufite message y'ukuri, gitange nk'uko Imana yayiguhaye. Message y'Imana ntiyishyurwa. Ni nangahe wishyuye kugira ngo ubone ibintu by'Imana? Nangahe wishyuye kugira ngo ugire amaso ya Mwuka Wera? Nangahe wishyuye kugira ngo witwe umuhanuzi? Wishyuye angahe Imana kugira ngo nawe wishyuze? Wabyize mu kihe? Wagize muri heshuri kugira ngo nawe tukwishyure? Mu ishuri wishyuye angahe? Wishyuye minerivare yabyo yangahe? Wishyuye minerivare yangahe ngo natwe tuzaze tukukureba tuzanye minerivare tuje kugusapotinga? Cyakora support ibaho, kugutera inkunga mu bintu runaka, mu kugufasha, mu kugira gute, izo birahari. Yesu yigeze atuma intumwa 70 mu gitabo cya Mariko, arazibwira ngo mugende, nta kintu na kimwe mukwiye kujyana, mugende mwenyine, ntagire imyenda ibiri mujyana, aho muzajya muzahasanga ibyo mugize gute, ibyo mushaka. Rero twebwe aho tugiye ibyo dushaka turabihasanga. Amafaranga turayahasanga, ubuzima turabuhasanga, Kristo aba yabiteguye. Nshobora kukwaka 100,000 wari kuzampa miliyoni. Icyo gihe ndishimiye, ntabwo ari wowe nshimiye. Jewe ndishimiye, nishimiye igikorwa nkoze, mbese urakishyuye. Iyo serivisi urayishyuye, ntabwo nguhanuriye, ahubwo urayishyuye. Ndumva ari uko nguko. Urakoze kudusobanurira. Ndibaza ko n'abadukurikiye mwabyumvise, mwasobanukiwe. Ndibaza ko mwumvise ko nta kiguzi ku mpano y'Imana, ariko ushatse gufasha
byo wafasha. Ariko icyo kuvuga ngo mpa 5 mpa 100 mpa 200 nkuhanurire, ibyo ngibyo mwabyumvise porofeti yabisobanuye, kandi nari umuprofeti w'Imana. Ariko hari akandi kabazo nanone nshaka kongera kubaza, nanjye bambajije, ese koko kunywa inzoga uri umugabura w'ijambo ry'Imana ni icyaha? Ese niba ari icyaha, turagira ngo dusobanure porofeti, byanditse muri iyi Bible. Icya mbere hano muri Tito havuze ngo umwepiskopi akwiriye kutabaho umugayo nk'uko bikwiriye igisonga cy'Imana, kandi ntakwiriye kuba ikigenge cyangwa ikirara cyangwa umunywi w'inzoga. Niba uri umunywi w'inzoga, uri umukozi w'Imana, uri uwa kamere. Hanyuma tugiye kujya mu mirimo ya kamere yanditse mu Bagalatiya. Wowe muri wowe ntabwo Kristo arinjira muri wowe, uracyakeneye kurerwa, uracyakenewe kwigishwa uko umukozi w'Imana akwiye kwitwara. Wikwitwara nk'uw'isi, cyakora isi uzayikoreramo, kuko isi niyo iduha ibyo dukeneye, isi niyo ituma tujya aho dushaka, isi niyo ituma tugera ku byo dushaka, ariko ntabwo tugomba kwitwara nk'ab'isi. Ntakwiye kuba ari ikirara. Dufite ibirara, abantu bananiranye, wumva ingeso zitandukanye, umusambanyi. Tugiye kubisoma, reka dusome mu gitabo Paulo yandikiye Abagalatiya ibice 5 guhera ku murongo wa 19. Twumva icyo Paulo yavuze. Yaravuze ngo dore imirimo ya kamere iragaragara, niyi: gusambana, no gukora ibiteye isoni n'iby'isoni nke, no gusenga ibishushanyo, no kuroga, no kwangana, no kwangana, no gutongana, n'ishyari, n'umujinya, n'amahane, no kwitandukanya, no kwirema ibice, no kugomanywa, no gusinda. Hagarutsemo ubusinzi. Ngira ngo iyi ni imirimo ya kamere. Rero uyu muntu unywa inzoga agabura ijambo ry'Imana, umuntu wa kamere ntarapfa muri we, aracyafite kamere. Kamere ntiyigeze ipfa, kuko kamere niyiduha kurarikira ibyo umwuka yanga. Umwuka yanga ibi, yanga ubusinzi, yanga inzoga, ariko kamere yo ikunda inzoga. Dore icyo umwuka akunda, akunda amahoro, urukundo, ubugwaneza, impuhwe. Mbese umuntu urenganura abandi. Ntabwo umuntu w'umwuka akwiye kubangikanya umwuka n'ibindi bintu bitari by'umwuka. Aravuze ngo kuba adasenga ibishushanyo. Umuntu usenga ibishushanyo, iyi kamere duhagaze imbere ishobora kukubera igishushanyo, ukajya wumva utayigiyeho, mbese ntibyakunda. Utabwiye abantu ntibyakunda. Umugore ashobora kukubera igishushanyo, umwana yakubera igishushanyo, ariko Imana ni ikwiye guhabwa icyubahiro mu isi no mu ijuru. Nta kindi kintu gikwiye gusimbura Imana, nta kindi kintu gikwiye kuza imbere y'Imana. Niba uri umugabura w'ijambo ry'Imana, gira uko witwara, gira uko wirinda. Ukwiye kuba uri umunyakuri. Icyambere, ugira ukuri muri wowe. Umuntu uramubwira ngo duhure saa 8 ukaza saa 11, ukamubwira ati duhure, aho kugira ngo muhure ukamubwira ati ngeze ku Gishushu, kandi uri hehe? Uri mu mujyi. Haleluya. Ukamubesha, ufite indi manganya, urarimanganya. Umuntu w'Imana akwiye kuba ari inyangamugayo, akwiye kuba adakunda iby'isi. Dawidi ntiyakundaga amafaranga, ntiyakundaga iby'isi, ahubwo iby'isi byaramukundaga, kuko byari muri we. Reka nkubwire, mukozi w'Imana Joyi, ntabwo iby'Imana tubishaka, kuki biri muri twe. Paulo umugaragu w'Imana Aburahamu, umunsi umwe abashumba be ngo bigeze batongana n'abaroti. Noneho batonganye, Aburahamu aramubwira ngo ntitugire icyo dupfa, njyewe sinze kugira icyo mpfa nawe. Niba ari no ko uguma hano mu kibaya, hitamo. Njyewe ndazamuka hariya mu musozi, kandi nzi neza yuko Imana naho izahampera umugisha. Amen. Imana Loti ahitamo mu kibaya, ahitamo ikibaya. Iki kibaya nicyo cy'Isodomu na Gomora. Ni imijyi ibiri, ni Sodomu na Gomora, ni hahandi Imana yarimbuye. Ahangaha Aburahamu arahimuka, kuko Imana yari izi ikizamukorera mu minsi iri imbere. Ageze aho yageraga, Imana yo mu ijuru ahamuhera umugisha. Umva ijambo yavuze mu gice 15, yaramubwiye ngo muri wowe niho harimo umugisha. Uzagusabira umugisha, nanjye nzamuha umugisha. Uzagusabira umuvumo, nanjye nzamuvuma. Rero muri twebwe ni mwo umugisha uri. Ntabwo dukwiye kujya
kwiba kugira ngo umugisha tuwubone, twiba abantu imbere yacu. Twebwe dukwiye gukorera Imana turi inyangamugayo, tutarinda imanganya, tudakunda gusinda, tudakunda inzoga, ibisindisha. Nongere mbisubiremo, ushobora gusinda n'amagambo, ushobora gusinda ikinyoma, kandi utangira ubeshya akantu gato bikazagukuriramo, ukazarinda usaza ubeshya, n'abana bawe bakabeshya, n'abuzukuru b'abana bawe nabo bakabeshya. Rero uhereye aka kanya tubwire umuntu wese ukurikiye Plan Festive, tugusabe cyambere gukora subscribe, icya kabiri tugusabe gukora kuri like, icya gatatu tugusabe kureka ingeso mbi wagenderagamo witwaje ijambo ry'Imana. Reka kwambara umwenda w'umukozi w'Imana ngo ukoreshe ijambo ry'Imana ibyo ritarimo. Wowe ambara umwenda w'umukozi w'Imana kandi ukore n'ibyo ijambo ry'Imana ritubwira, ridushishikariza. Yego. Ariko rero ndafashijwe kandi abadukurikirana baza ko mufashijwe. Ni ukuri aradusobanuriye. Nibaze ko mwebwe basabaga amafaranga kugira ngo bahanurire ko ibyo mubiretse, mwisomere, musome, muhishurirwe, mumenye. Haleluya. Ariko hari akandi kabazo k'amatsiko ngize. Tubonye abakozi b'Imana bitwa abapasiteri. Nanjye nitwa pasiteri. Ndabizi. Yego. Nyine twaguhisemo kuko tuzi kuri inyangamugayo. Yego. Tuzi kugabura iby'Imana neza. Yego. Kandi n'abadukurikiye barakudusabye koko, barakuzi, baragutangira ubuhamya. Ariko tubonye abakozi b'Imana hano hanze, abapasitazi, abavugabutumwa, abita abapotere, yenda koko ni n'abapotere, ariko banywa inzoga, basambana, kandi bagakomeza bagahanura. Ese koko birashoboka? Ntagira ngo dusobanure ako kantu. Ko umuntu yahanura yasambanye, ko umuntu yahanura yacinye mu mugore we, ko umuntu yahanura akavuga Imana, koko bintu birashoboka? Mbibutse ko impano nta kipfana n'agakiza. Impano yitwa impano nyine. Aka kanya turi imbere ya kamera, ariko umbwiye ngo iyi mikoro ni impano nguhaye, niyo nakubwira nabi ntuzayinyambura. Kuko ni impano. Niyo wampaye. Yego, narayiguhaye. Ntabwo uzayinyambura. Hoya, aka kanya iyi Bibiliya umuntu yabaye yarayimpaye nyuma nkaza kuvuga ngo ndamubwira nabi, ntazanyambura iyi Bibiliya. Ahubwo icyo nsabwa ni ugukoresha iyi mpano icyo nayiherewe, kandi nayiherewe gukora ibyiza, ntabwo nayiherewe gukora ibibi. Niyo mpamvu abantu b'Imana navuze ngo bareke kwambara ikoti ry'Imana bitwa abakozi b'Imana, hanyuma nibarangiza bwa bukozi bw'Imana babukoresha iby'Imana idashaka. Abo baracyari abakamere. Ndagaruka kuri ya mirimo ya kamere Paulo yavuze. Ariko hari irindi jambo riri hano mu gitabo cya Yuda, nshaka ko dusoma. Igitabo cya Yuda ni urupapuro rumwe, ni igice kimwe, hanyuma twumve icyo havuga. Yuda 1:9-16 havuze 1:9. Yuda 1:9 havuze ngo nyamara Mikayeli ari we marayika ukomeye, ubwo yatonganaga na Satani agira impaka nawe, intumbi ya Mose ntiyahangaye kumucira urubanza amuvuma, ahubwo yaramubwiye ati umwami Imana iguhane. 16 hatubwiye gutya hati abo ni abitotomba n'abahugura n'ababubura n'abagenda bakurikiza irari ryabo, akanwa kabo kavuga amagambo atumbwemo agasuzuguro, bubahira abantu kubakuraho indamu. Rero ikintu Satani yaduhishe ni ugusoma. Hari agatekerezo umuntu umwe yigeze ampa, agatekerezo ntabwo ari ibyanditswe. Umuzungu ngo yigeze guhaguruka ajya muri misiyo, yari afite umukozi uruhu rwirabura. Noneho agiye muri misiyo asiga uyu mukozi uruhu rwirabura mu rugo, arangije amusigira igitabo cya Bibiliya mu rugo iwe. Afata amafaranga y'amadolari ashyira muri Bibiliya. Aramubwira ngo uko uzajya ugira inzara ujye ugenda usoma iki gitabo
niho inzara izagishira. Noneho undi arivumbura aravuga ati databuja, wanze kunsigira amafaranga, wanze kunsigira ibyo kurya, wanze kunsigira ubuzima, urashaka kumva, none nzajya njya gukorera hanze. Shebuja agarutse, umukozi amwitotombaho amubwira yuko atamusigiye amafaranga. Noneho aramubwira ngo cya gitabo nakubwiye gusoma ntabwo wigeze ukirambura. Undi aramubwira ngo nta mwanya nigeze ngira wo kukirambura ngo ngisome. Hanyuma arangije undi akarambura, ahera mu itangiriro arambura amafaranga, ajya ahantu hose mu gutegeka, ahantu ageze arambura ku madolari, aramubwira ngo igihe cyose utasomye kiriya gitabo niho inzara yakwiciye. Bakundwa badukurikiye, mubwire ko umuntu udasoma ijambo ry'Imana ni umukene ku ijambo ry'Imana. Aha ngaha mu rugendo dufite abantu bane bakwiye guhugurwa kandi bakwiye kubaha ijambo ry'Imana. Umuntu wa mbere dufite ni umuswa. Uyu muswa udasomerwa azabeshwa, uyu muswa udasoma azabeshwa. Umuntu wa kabiri dufite ni umunyamwuka. Barajya imbere yawe bakubwire, ariko banza ubaze mwuka we, uriya muntu koko uhagaze imbere yawe ni umukozi w'Imana, ibyo avuga biraturuka ku Mana cyangwa se n'ibyo yihangishijwe. Uwa gatatu ni umuntu w'umunyabwenge butari ubw'isi, ubu bwenge n'ubw'ijambo ry'Imana buturuka kuri Kristo Yesu. Hanyuma uyu Kristo Yesu bisobanura ngo umuntu umufite yasizwe amavuta y'igiciro cyinshi. Rero niho hava ijambo ngo umukristo, kuki wasizwe amavuta na Kristo. Iyo uri umukristo ugira ubwenge bwa Kristo. Ntabwo uyoborwa n'amagambo agukurura, ntabwo uyoborwa n'amagambo akuresha, uyoborwa n'ijambo ry'Imana. Undi muntu wa gatatu dufite ni umuhanga, umusesenguzi w'ijambo ry'Imana. Rero ndashaka kubabwira ngo nimudasoma, uyu Satani aza gutonganira na marayika intumbi ya Mose, marayika ntiyahanganiye kumutuka, ntiyahangaye kumubwira nabi, ahubwo we yamwohereje ku Mana, aravuga ngo umwami Imana agire gute, aguhana. Rero twirinde guca imanza, ahubwo twebwe twisengere, dukurikize icyo ijambo ry'Imana rivuga. Kuko umugabo w'Imana Yohani mu Byahishuwe ibice 22 umurongo waho wa 14 haravuga ngo hanze hazaba imbwa. Hari abantu bitwa abakozi b'Imana cyangwa abaprofete cyangwa abaposo cyangwa ababishopu cyangwa baki, ntawe ntunza agatoki ntazi navuze, ariko aka kanya akaba yarabaye imbwa. Ntabwo ari imbwa guswi ndi kuvuga, yanze gukunda ibyo mu nzu y'Imana, ajya gukunda n'iby'isi. Bibiliya iravuga ngo hanze hazaba imbwa. Wibuke ko imbwa shebuja yagaburiye inyama akayigaburira ibiryo byiza, iyo ibonye umwenge ipfumuriramo mu gipangu irasohoka ikajya gutora magufwa hanze. Rero natwe dufite abantu bananiwe kunyurwa n'ibyo mu nzu y'Imana, bananirwa kunyurwa n'ijambo ry'Imana, barangije barapfumura, barasesera, baje rwihishwa. N'iki gitabo kirabivuga yuko muri twe hari abantu baseseye. Aha mu gitabo cya Yuda hari umuntu waseseye yinjira muri twe rwihishwa. Uwo ni uri gutukisha umurimo w'Imana. Umukozi w'Imana rero ntakwiye kuba ari umuntu urakara yitotomba, oya, ahubwo akwiye kuba ari umuntu ukorera Imana kandi yishimye, afite ibyishimo bya Kristo muri we, afite umunezero, kuko ntiyikorera. Ntabwo ari mbese sindi umukozi wikorera, ndi umukozi ukoreshwa. Igihe ukoreshwa rero wubaha amabwiriza n'amategeko y'ugukoresha. Ntabwo wowe wiyobora, wowe urayoborwa. Niba uyoborwa kuki tubaha amategeko n'amabwiriza y'umukoresha? Ukuyobora rero dukwiye kumuha icyubahiro akwiye, dukwiye kumuha icyubahiro agomba. Aba bazaba hanze imbwa zirimo, abasambanyi barimo, abasinzi barimo, abasenga ibishushanyo baragarutse. Kandi ibishushanyo navuze yuko Bibiliya utayisomye neza yakubera ikigirwamana. Umugore washatse yakubera ikigirwamana. Marisiyane wanjye sadahari nasinzira, uri kumwe n'Imana wasinzira. Nuze wanjye adahari se, wigira ikintu usimbuza Imana. Imana ni iya mbere, irera, Imana irakiranuka, Imana iravuga bikaba. Umugaragu w'Imana Petero ngo umunsi umwe intumwa zaritotombye, ni mu rwandiko rwa Mariko ariko muze kumva barasindi buhavuga. Umunsi umwe ngo intumwa zaritotombye, ngo ziritotomba, ngo zivugira mu matamatama, ziravuga ariko ubundi uyu mugabo twakurikiye tukamukurikira ni iki kintu azaduha. Petero aravuga ngo zitangira kujya inama yo kuva kuri Kristo, zibivugira mu matamatama, zibivugira mu mitima. Noneho Petero we ngo azamura agatoki kuri imbere yabo, abaza Kristo, abariza n'abandi, aravuga ariko koko twagukurikiye, ubundi nicyo uzaduha.
tukiri mu isi n'iki kintu twemereye n'iki duha. Yesu Kristo arababwira ngo, abwira Petero ngo ukiri mu isi nzagukubira inshuro 100. Hanyuma si n'ibyo gusa, dore nzaguha n'ubugingo buhoraho. Petero umurobyi yumvishe ko azamukubira 100, yumva amato yari afite niba yari 2 yumvishe 200, niba ari 300 aravuga ngo ubu ngiye gushyira ibirenge hasi nkurikire Kristo. Bene data mukurikire Kristo, ko muri Kristo harimo byose, nta kintu na kimwe kitari muri Kristo. Yesu ni ukuri, ijambo rye ni ukuri. Umva ukuntu yahise abasubiza, yavuze ngo ariko ubundi twakumva aho tukajya hehe ko ari wowe ufite amagambo meza y'ubugingo. Haleluya. Ese ubundi twava kuri Kristo tukajya hehe? Umunyarwanda yaciye umugani aravuga ngo utazi agaciro k'amaguru abyinira inzoga. Ayo maguru Imana yaduhaye nayo kuvuga ubutumwa bwiza, nayo kugeza ku bantu ubutumwa bwiza, nayo gusengera abarwayi. Aka kanwa Imana yaduhaye nako kuvuga ukuri. Aya maso Imana yaduhaye nayo kureba iby'Imana ishaka. Aya matwi yaduhaye nayo kumva iby'Imana ishaka. Uyu mutwe Imana yaduhaye nuwo kugira ubwenge bw'Imana. Ibi biganza ni ibyo kwakira ibifite umumaro, ntabwo ari ibyo kugira ngo twakire ibyo tubonye byose. Mbibutse ko n'abareba babahereza ibyo biguzi n'ibyo bitambo, bamwe nibiba kura mu mwuka, nibibakura kuri Kristo. Ni gute umuntu azagutwara kuwa mbere, kuwa kabiri, kuwa gatatu uzatangira umuhanurira ibyo ushaka? Ni gute umuntu azakugeza muri Dove Hotel akakujyana he akujyana na ha uzamuhanurira ibyo ushaka? Vuga iby'Imana ishaka kuko nicyo yaguhereye ururimi. Imana ihabwe icyubahiro. Kristo akomeza tugire neza. Abadukurikiye ngira ngo mwanezere ko nanezerewe, turafashijwe pastor n'ukuri, watwigishe neza, wadusobanurire neza, twafashijwe. Ariko nagira ngo nanone ugire inama abakristo bagitura ngo babagire ku misozi. Abakristo badasenga, abakristo bafite ibibazo byabagose, akavuga ati pastor nsengera, ukamubwira utumva ohereza 20 nkugire kanyarira. Abo bobo wababwira iki? Izo ni indushyi. Abo bakristo ni indushyi. Amasengesho bari gusenga bayita yakajagari, na amasengesho yakavuyo. Abayuda baruhijwe n'amategeko, dore icyo Kristo yababwiye mu bice 11:28. Yavuze ijambo ryiza, aravuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura. Ntabwo wowe kugira ngo Kristo agukorere icyo ushaka ari uko utanga ituro ngo bakugire kanyarira. Wowe se amaguru ntuyafite? No bakwiriye kwisengera. Si wowe ndushyi, nawe bakwiriye kwisengera. Kuko nibazo ikibazo uko kimeze nuko kibabaza. Jewe yo nagiye ku musozi nige nibanza, ndavuga nti dore nige nahageze. Amen. None se wowe ndakushyiraho nyuma. Yego. Ntabwo ndi bukuvuge mbere. Cyakora nzagusengera ariko nzibanza. Kandi ntabwo ari ngombwa ngo untegere. Ayo ni amasengesho y'akajagari. Niba urushye ngwino. Amen. Usange Kristo. Wamusanga mu musozi, wamusanga mu rusengero wanyu. Ndetse kanyarira wayigira no mu cyumba cyawe. Haleluya. Kanyarira ushobora kuyigira muri sari wawe. Yego. Kanyarira ushobora kuyigira ushobora kugira mu gikoni uteka. Haleluya. Kanyarira ushobora kuyigira imbere y'iyi kamera. Ubu turi kanyarira, twageze kanyarira, twaje turindushye. Ibyo byose uri kumbaza nibyo n'abariya bari kwibaza. Bariya nabo ni indushyi, bakeneye ubaruhura, kandi nta wundi ntabwo ari ngewe, ahubwo ni Kristo. Niba ari Kristo dutumye ngo tubwire abanyarwanda, tubwire abanyafrika, tubwire abanyaburayi, tubwire abanyerope, imigabane 6 abari muri Aziya, tubwire abanyamerika, tubabwire icyo Kristo abashakaho. Ntabwo kugira ngo Kristo agutabare ari uko utanga amafaranga bakugere ku musozi. Nawe ufite amaguru. Yego. Ufite amaguru. Nawo yavuze mu bice 2 aravuga ngo dore mu mpinga y'imisozi amaguru yuzanye inkuru nziza, akamamaza iby'amahoro. Komeza ibirori byawe byera Yuda we, kuko umunyabibi yatsembweho atazongera kunyura ibawe. Rero dufite ikibazo cy'uko dusengerwa n'abantu badutera ubwoba. Urapfuye. Ubundi Imana itaguhagazeho, ninde muntu wazura ubugingo bwawe? Nta numwe. Ese bagiye kugutereza cyamunara Kristo atabishatse, ninde wahagarika cyamunara? Nta numwe. Ese umwana wawe yarwaye, ninde wamukiza Kristo atabishatse? Nta numwe. Narwaje madamu amezi 6 arwara paralize. Abaparaliza amezi 6. Abaganga bakomeye babandi bazi ibintu byo kumasa, babindi bazi ibintu by'imitsi bakandiyeho. Ariko Kristo abishatse ku isaha ya 6 aravuga ngo ndamukirije kuko ari Kristo.
nta muntu nigeze mbwira ngo ngira akanyari ngira kizabona ngira he jewe napfukamye hasi nshyira amavi hasi amavuta araza amavuta akoze ku mugore taci umugore yahise akira dore icyo Kristo ashaka nuko dusenga nuko tubana na Kristo tukabana nawe akaramata kandi tuba muri we nawe akaba muri twe amagambo dusabe tuzahabwa ni ibice bitandatu ibice bitandatu bya Matayo umurongo wa 33 havuze hatya hagize hatya hati ngo hagize hatya ahubwo dore nuko ntimukagiganyire mugira ngo tuzajya iki cyangwa ngo tuzanywa iki cyangwa ngo tuzambara iki kuko ibyo byose abapagani babisaka kandi so wo mu ijuru azi ibyo mukwiriye byose ahubwo mubanze mushake ubwami bwanjye no gukiranuka ibindi byose muzabyongererwa shaka Kristo namara kukuzura akamara kuzura wowe iyo Kristo yakuzuye ibyo umusabye byose abiguha udahangayitse rero impamvu abantu bameze nk'abasabiriza hano kwa Kristo nuko banze kumva ijambo Kristo abashakaho rero ndumva Kristo akwiye guhabwa icyubahiro kandi Kristo akwiye kutugira neza kuri uyu munsi w'icyumweru abafitiye ibibazo n'ibyifuzo mujye mwibuka kutwandikira muri message ujye uzamura hepfo wahera hari ahantu wandika icyifuzo hari ahantu wandika message hanyuma niba ari ibyo utumvishe neza tubaze niba hari ibyo unenga tubaze tubashe gukosora tubashe kugusobanurira twifashishije ibyanditswe byera ntabwo twebwe twifashisha amagambo dukuye mu mutwe wacu ahubwo turifashisha ibyanditswe byera yego kozi w'Imana rero rwose turanezerewe wadusobanurira bihagije ndibaza ko umwanya ari muto ariko tuzongera tuganire birambuye abadukurikira rero mwese mwumvise yuko mujye ku mavi musenge muri Yesu harimo byose ngo nituba muri we nawe akaba muri twe dusabe tugere dute icyo dushaka cyose tuzahabwa niba urwaye niba urushye niba uremerewe niba hari umusozi urimo kurira saba urahabwa wikongera gutanga amaturo gutanga amafaranga bakugire kanyarira kuko nawe urashoboye muri wowe Yesu ari muri wowe imbere Yesu arashoboye Yesu arazaguha ibyo ukeneye byose kuko afite byose mu kiganza cye n'iki gikubabaje wowe utureba urarushye uraremerewe waba ufite uburwayi bukomeye waba n'iki wumva kikundemereye ni ideni ufite pfukamahuri hamagara Yesu nawe aragusubiza kuko muri we harimo byose muri we harimo amahoro muri we harimo ibyisubizo by'ibibazo ufite haleluya umukozi w'Imana rero nagira ngo dusoreze n'isengesho ese ntarasoza n'isengesho ubundi maze kugukuraho amafaranga ayandi mafaranga uzayabona ute niba wagennye gutanga kuko gutanga kuzana umugishwa kuruta guhabwa tanga bitewe nuko wagennye yego witanga bitewe nuko watugarijwe ni ukuri kubeshywa wibeshywa umugisha kandi umugisha ufite erega uri muri wowe erega warabonye umunsi wakiraga Kristo nk'umwami n'umukiza ibya kera byahise bishira uhinduka icyaremwe gishya iyo umuntu ari icyaremwe gishya ntaba ari umusabirizi wijya gusaba ibyo wemerewe ahubwo shyira amavi hasi niba ushaka inkunga shaka uwo mwifatanya agufashe gusenga ariko ntabwo yigushyiraho igiciro cyo kwishyura iby'Imana ntawe ubyishyura iby'Imana ntawe ubigura iby'Imana ni ubuntu kuko twabiherewe ubuntu natwe dutangira ubundi reka dusenga Imana ibaha umugisha kandi Imana ibagire neza turabakunda I love you so much ni Pastor Prophete Eric Hitimana nimero za telefoni ni 0788 36 1098 murakoze Mana turagushimiye kubw'ijambo ryawe tugushimiye ku busesenguzi bwiza uduhaye muri aka kanya n'umujakazi wawe twari twicaranye adukoresha ikiganiro imbabazi zawe n'ubuntu bwawe bikomeze tubeho icyubahiro cyawe gisange abumvishira ijambo kugira ngo kibatwikire kibagote abantu babeshwe umugisha abantu bicaye ku masezerano atariyo kubera babeshwe manura imbaraga zawe Yesu washe guhindura amasezerano y'ikinyoma kuko uri umwami w'amahoro uri umwami mwiza wabwiye Sara ko azabyara nta
ikiguzi yishuye. Wabwiye Hana ko azabyara, umugaragu wawe eramurebye ishiru ngo yaramwitegereje, aramwitura ngo se uzageza aho isindwe. Aravuga ati sinasinze, ngo genda Imana iguha icyo umutima wawe ushaka. We yahawe icyo umutima ushaka, ntiyaguraniwe. Nyemera abakurikira ijambo ryawe Yesu, ntibaguranirwa ahubwo bahabwa icyo bashaka. Abashaka amahoro bayabone, abashaka kubakirwa ingo babibone, abakobwa bagirire neza, abamama bagirire neza, abamadeni ubishyurire, ab'ubukene ubakure mu bakene, ubashyire mu cyiciro bakwiye kubamo, kuko niba twarakwakiriye ntabwo dukwiye kuba abakene, kandi uri umukire. Urakarama Yesu, komeza uduhaze kwifuza, komeza utugirire neza, imbabazi zawe n'imbaraga zawe tubeho, icyubahiro cyawe kigaragare mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu tugusabye twizeye urakoze, amen. Yari Evangeliste Joy na Prophet Eric twabagezagaho ikiganiro. Ciao and be blessed.